Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenza mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye, amakuru bari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose. Tubagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ngusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye rero musa video kandi kuri buti tukora, ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenza tubagezaho. Ni inkuru ikomeje kugenda icicikana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ni inkuru y'Uwihoreye Mustafa, uyu akaba yaramenyekanye nka Ndimbati muri filimi ya Papa Savao. Kugeza ubu ngubu ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera hagati ye n'umukobwa yateye inda, aho bakomeje guterana amagambo ku buryo bukomeye. Nibyo tugiye kugarukaho mu buryo burambuye, tubabwire uko byagenze kuva bitangiye ndetse naho ubu ngubu bigeze. Ngusabe ubane natwe maze wumve uburyo operasiyo yose yagenze, uko Ndimbati yahuye n'uyu mukobwa ndetse nuko yaje kumutera inda ndetse nuko kugeza ubu ngubu byifashe, aho bakomeje guterana amagambo. Ngusabe ubane natwe kandi niba ari n'ubwa mbere dukurikiye urebe musa video kandi kuri buti tukura, ukore subscribe maze wiyongere mu muryango mugari w'abana natwe muri gahunda z'amakuru aba ari kuvugwa mu Rwanda, mu Burundi ndetse no ku isi hose, ndetse n'andi makuru atandukanye aba ari kugenda cicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Ni umukobwa witwa Kabahizi Fridaus uvuka mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Muganza mu kagari ka Samiyonga mu mudugudu wa Ntangabo, akaba shinja Uwihoreye Jean Bosco Mustafa wamamaye nka Ndimbati muri filimi nka Papa Sava kumutera inda akanga kumufasha. Kabahiza avuga ko yaje mu mujyi wa Kigali mu mwaka wa 2019 ubwo yari afite imyaka 17 y'amavuko, azi Kigali, aje gushaka imibereho, yaje gushakira inyamirambo akazi mu biryogo, akora akazi ko mu rugo, gusa ntiyahatinze kuko yahise atangira kujya gucuruza imyenda mu mujyi. Mu gipangu yabagamo icyo cyabagamo ufata amashusho ya filimi Ndimbati akinamo, Ndimbati akajya aza kuhamureba maze Fridaus aza kumusaba ko yazamushyira nawe muri filimi kuko abikunda. Baje guhana nimero ndetse Ndimbati yemera Fridaus ko azamufasha. Hashize igihe Ndimbati yahamagaye uwo mukobwa Fridaus amubwira ko yamuboneye umwanya akinamo muri filimi. Baje guhura bahurira mu modoka bajya Cosmos i Nyamirambo. Ndimbati atangira kumubwira amagambo y'uturingu cyo amubwira ko ari mwiza mu modoka ya Ndimbati, hakaba hari harimo inzoga ya marura, amubeshya ko ari amata arimo umunyu, aho uyu mukobwa yagize ati ndanywa njya kundaza muri loji. Bararyamanye buke Ndimbati amubwira ko ariwe wamwiyengejeho ndetse barashwana. Barangije Ndimbati yaramutwaye amugeza kuri Rwanda Telecom i Nyamirambo, amuha amafaranga 5,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Kuva icyo gihe ntibongeye kuvugana ndetse n'imishinga ya filimi ihagararira aho. Nyuma y'ukwezi kumwe yaje kubona ibimenyetso by'uko atwite, aza kwipima asanga aratwite. Yaje kumusaba ko bahura, nabwo bahurira kuri Rwanda Telecom i Nyamirambo. Yarabimumenyesheje Ndimbati yiyemeza kumufasha, yaje kumushakira aho aba igikondo ku mukobwa witwa Ange. Yagiyeyo ariko Ndimbati ubufasha atangira kubugabanya, umukobwa yaje kumuhamagara ngo babiganirireho. Baza guhurira kuri sako igikondo, umukobwa yamusabye ko yayikuramo, Ndimbati arabyanga gusa amubwira ko azabitekerezaho. Nyuma yaje kumuhuza na mushiki we amusaba ko babana, undi arabyanga aza kumusaba ko yamujyana iwabo mu majyepfo, umukobwa arabyemera. Yaje kujya mu cyaro, nyuma baje kuvugana na Ndimbati amusaba ko yamuha 100,000 ngo agume mu cyaro burundu, undi arabyanga maze yigarukira muri Kigali agaruka gukora akazi ko mu rugo kandi atwite. Gusa ntiyakagumyemo kuko inda imaze gukura ahise ahamukura amujyana Rwabutabura, kuko Fridaus yari yaratewe inda afite imyaka 17 y'amavuko. Ndimbati yashatse kumuhinduriza ibyangombwa, hazaho handitse ko yavutse mu mwaka 2002, ko afite imyaka y'ubukure, igihe cyo kubyara cyarageze ndetse yibaruka neza
mu kwandikisha abana bamaze kuvuka umugore wari umuyobozi mu nzego z'ibanze yasabye umukobwa ko atakandika undimba ati yaje kubyemera amubwira ko yashyiraho kose wabana ari uwitwa Kwizera Jean Claude gusa nimero ya telefoni ho yanditseho izandimba ati nyuma yaje kumujyana kuba ku ruyenze amwishyurira inzu ndetse akajya anamuha amafaranga yo guhaha gusa yaje kubigabanya kumufasha ahubwo akajya ahora amusaba ko abana yabamuha undi akabyanga Fridaus ubuzima bwaje kwanga aza guhamagara kuri nimero 116 yakubufasha baje guhamagara ndimba ati babahuza ku murongo wa telefoni kuri iyi nimero 116 ndetse Fridaus na ndimba ati babashijwe niba abana ndimba tabemera undi asubiza ko abemera abayobozi bamusaba ko akora inshingano ze ibi byarakoze uzwe aramufasha ariko abikora ukwezi kumwe ubundi akajya ahora amusaba ko amuha abana be yaje kumusaba ko yazana abana akabamusura ndetse amwemerera kumuha ibihumbi 500 yaje kubyemera amushyira abana be iwe mu rugo ahageze yahasanze umugore wa ndimbati gusa ndimbati adahari umukobwa araharara bukeye abana araho bahasiga gusa amafaranga yari yamwemereye ntiyamuha ahubwo amushakira akazi ko mu kabari nyuma yaje kujya gushaka gusura abana barabamwima hashize iminsi umugore wa ndimbati amubwira ko abana bagiye kubajyana mu cyaro kubaririrayo umukobwa yaje kubisanga arara kwa ndimbati gusa ndimbati adahari bukeye arabyuka afata abana be arabatwara ubwo ndimbati yavuganaga na Isimbi TV ku murongo wa telefone ibi byose yaje kubihakana avuga ko abana arabe ndetse ko na amwemera ari nawe umutunze akaba anamukodeshereza aho aba ariko akarenga akamujyana cyangwa se akarenga akagiye komeza kugenda amusebya aho avuga ko ibi atari byiza ndetse ko ndimba atakora ibishoboka byose yakomeje avuga ko afite ibimenyetso bifatika byinshi byerekana ko Fridaus afite misiyo yo kumusebya ndetse amwemera ndetse ko yemera abana be ndetse ko hari n'ibindi akomeza kugenda agaragaza aho yavuze ko bizemezwa n'urukiko niba koko abana hari abandi kuko yavuze ko hari abandi yitirira abo bana akaba rero ari inkuru ikomeje kugenda icicikana ndetse nagarukwaho aho ndimba ati kugeza ubu ngubu abantu bakomeje kugenda bibaza byinshi kuri aba bana uyu mukobwa avuga ko arabe ni mu gihe rero ndimba atavuga ko akora ibishoboka byose akita kuri uyu mukobwa Fridaus babyaranye mu gihe rero ndiwe avuga ko nta bufasha amuhereza icyo ndimba atise ko uyu mukobwa icyo agamije ari ukumusebya ngayo nguko aya ni amakuru akomeje kugenda acicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ngo usabe niba ari ubwa mbere dukurikiriwe muri sa video kandi kuri budi tukura ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari wabana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tubagezaho n'andi makuru atandukanye abari kugenda cicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane nawe.